mubona ko hantu ncumbitse koko nzakomeza nkaba mu icumbi nkansobanurira impamvu mutanyakira bikaba bigejeje aya magingo ntari nabona umuntu mvugana nawe witwa umwavoka wanjye wo kumfasha. Ni umukecuru uri mu kigero cy'imyaka 65 y'amavuko, we n'umuhungu we baturutse mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kayonza, bamaze iminsi igera muri itatu mu mujyi wa Kigali bahiga umunyamategeko wabo, ngo dore ko bafite urubanza rumaze imyaka igera muri ibiri rwaradindiye biturutse kuba uyu munyamategeko yaraburiwe irengero nk'uko basobanura uko bafashe umwanzuro wo kuza kumuhiga bukware. Ikibazo mfite ndimo ndagenda gutya nshaka umwavoka uri ku rubanza rwanjye, ariko urwo rubanza nkabona rutagenda, sinzi impamvu umwavoka atandangiriza ikibazo. Maze iminsi itatu mushakisha mpamagara ntibikunde, ku buryo ubu nari mpagurutse ndimo kuzerera ahangaha ndimo kujya kumushaka kugira ngo mushyikire, ariko namuhamagara kuri telefone nkamubura. Amazina yitwa Ngabo Claude, ariko icyo kibazo ndabona gishobora kuba n'ubuyobozi bufitemo uruhare, kuko ndamushakisha aho kugira ngo ansubize akagira iki ntansobanurire by'ukuri. Nkabona rwose bigaragara nk'ibintu by'uburyarya, nabuze icyerekezo, nabuze uwo mbaza kugira ngo menye aho ikibazo cyanjye kigeze. Dufitanye amasezerano arangije nk'imyaka ibiri ayo masezerano abayeho, ariko ndindira kumushaka, nanamushaka akansubiza bidafashe. Yewe icyo kibazo cyanjye ni ukuvuga ngo urebye niwe wawo wagifunze, ni nawe wagihagaritse, kubera yuko mbona nta mwanzuro wacyampa. Kandi ibyo ndimo kuburana, ibyo ndimo gushaka kugira ngo ngereho kibashe kuburanishwa, byarangiritse, amazu yanjye arimo arasenyuka, ariko namushaka kugira ngo amfashe ibyanjye byononekara, nkabona ndamubura rwose. Ubwo rero nkakeka ko bishobora kuba bifitemo wenda impamvu z'ubuyobozi bumufasha kugira ngo kitatambuka. Njyewe nitwa Niyonsaba Eric, ndi umuhungu w'uyu mukecuru. Twari twaje nyine nk'uko babwiye, twaje gushaka umwavoka wari watugereye mu kibazo kimaze igihe, ariko twari twaramushatse kugira ngo adufashe, kuko twari twamwisunze nk'umunyamategeko. Uburyo twamubonye nyine ni umuntu wamuturangiye mu cyaro iyo ngiyo iwacu, aturangira ko ari umugabo mwiza ashobora kudufasha, ariko mu by'ukuri rwose aho bigeze turabona ubufasha bwe ntago tuzi, kuko turamutelefona akatubwira ngo arahanaha, twagera tukamubura, ejo yatubwira ahandi tukamubura, kandi muri Kigali tuba dukoresha amacumbi atandukanye, ntago ari mu rugo rwose. Byadushobeye natwe byadushobeye. Yego, twavuganaga kuri telefone akatubwira ko ahari tuza rwose, si n'ubwa mbere tuje n'inshuro nyinshi. Icyo dusaba ni uko mwadukorera ubuvugizi, tukarenganurwa, kuko turababaye cyane, kandi ikibazo cyacu kimaze igihe kinini cyane. Ni ikibazo dufite cy'imitungo yacu, imitungo y'amazu, kandi iyo mitungo y'amazu nayo noneho igeze aho yononekara, inzu zageze hasi zabashije kugwa. Nyuma y'uko umukecuru atugejeje byinshi ikibazo, twaje kubahuza n'uyu munyamategeko ku murongo wa telefoni witwa Ngabo Claude, amusubiza mu magambo yagira ati: mubona ko hantu ncumbitse koko nzakomeza nkaba mu icumbi, nkansobanurira impamvu mutanyakira bikaba bigejeje aya magingo ntari nabona umuntu mvugana nawe witwa umwavoka wanjye wo kumfasha. Urashaka iki? Nimba udashaka ko dukora nta birakureba. Navuye rwo umpamagaye umunsi ni uwa gatatu nturimo kumfasha. Ubu se ubona ndi umuntu cyangwa ndagasimba? Ufashe iki? Icyo ngufasha ni iki? Icyo wakamfashije ni uko wakomeje kumbeshya. Ntiwigeze uza no kureba ngo mfashe urebe n'ukuntu kimeze, ntiwigeze uza no kureba uko bihagaze. Uza kureba ikiburano? Nicyo ushaka ko nzaza kureba iwanyu? Sinenda guhunga igihugu, ibyo tujyana twumvikana nawe ntabwo uzubahiriza. Ubu ngubu nabizi kurirwa wirukanka, naho waciye hose ndahazi. Ubwira byo ntacyo bikumariye, wowe uze tujye ku rubanza rwawe, ukorere urubanza rwawe. Nunabishaka ushire n'abandi. Ku murongo wa telefoni tuvugana n'umuyobozi w'urugaga rw'abavoka mu Rwanda, Moise Nkundabarashi, yavuze ko iby'iki kibazo bagiye kuba bagikurikirana. Niba umukecuru afite amasezerano akaba agaragaza igihe bayagiraniye, akaba anerekana yuko wenda hari ibyo yamuhaye, uwo nawe ntakore ibyo yagombaga gukora,
yandikira urugaga akatwereka ibyo bintu twebwe uwo mwavoka tukamuhana turamuhamagaza akaza tukamushyikiriza komisiyo y'imyitwarire ibi bibazo birahari cyo rero uwo mukecuru ufite ikibazo yakora ni ukwandikira urugaga akaza akatuzanira n'ayo masezerano byose akabiduha hanyuma noneho twarangiza tugahamagaza uwo mwavoka tukavuga ngo buri muntu wese iyo bagiranye amasezerano baba bakwiye kuyubahiriza uko yakagombye hanyuma buri wese akabona ibyo yakagombye iyo bavuga batabikoze rwose turabana si uyu muturage wenyine ugaragaje ko yahemukiwe n'umunyamategeko dore ko no mu minsi yashize nabwo hari bamwe mu baturage bakomeje kugenda bashyira amajwi yabo hejuru bagaragaza yuko bagenda bahemukirwa n'aba banyamategeko Remi Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali nago ndi indaya nta nubwo ngira guti nigurisha mfiti wanjye narasezeranye ndabyara nahatashye ku manywa babireba ntago nigeze nzana inchoro guta waza kuracyari kose ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kigali aho mu byitwa Amaro Rubertine ndetse n'umutware bakomeje gutawaza biturutse kuba mu mwaka w'2020 barafashe umwanzuro wo kubana byume n'amategeko kuri ubaga bari umugore wari arakunze umugabo we mbere yuko babana bitwa Wayizigira akavuga yuko imitungo barimo kuri ubayishakanye nk'uko yabidusobanuriraga kugira ngo ayimpuguze njyewe naraje ndashaka igihe nkiri umugeni mbona umugore araje araza baravugana aramubwira ngo uyu muntu uri hano ni muntu ki ngo indaya wazanye hano ndaramubwira ati ntago ari indaya ahubwo ni umugore wanjye ndati ni umugore wawe ngo ni umugore wanjye ubwo arangije aramubwira ati ahubwo nsohokera mu nzu yavuye iwabo umugabo wanjye ari umwana muto aje gushaka imibereho mu mujyi wa Kigali akajya aragira inka z'abantu ubwo nyuma umugore ngaza kumuha akazi kuko ni ko umugabo wanjye yansobanuriye n'abaturage akajya mukorera haba ari umukozi we ngo nyuma bene wabo n'umugore baza kumwirukana ngo yinjiye mushiki wabo bamwirukanye rero arigendera ko bihagaze yamushyizeho nkumva ntabwo biri ndi kubyumvana nabikurura yaravugaga ngo ni umugabo we ngo aramukeneye kuko n'abaturage yarababwiraga ngo umugabo we ngazamugarukira ngo njye ngo nago namutungira umugabo ndaje ndamubwira ate se mbaza umugabo wanjye ndamubwira ubundi koko mu by'ukuri mwarabanye undi ati njye intesha umutwe si umugore wanjye ntago nabanye nawe njye yankoresheje ndi umwana aranshuka aho nshiriye akenge njye rero narigendeye ntandukana nawe njye twasezeranye ivangamutungo dufitanye n'abana babiri b'abahungu umugore yanjyanye we mfite imyaka 16 mbese arambwira ngo turabana nagiye ndi umukozi we mu rugo arangije ahinduka mpinduye umugabo we mu rugo ngize imyaka 23 niho nagize ubwenge bwo kuvayo maze kuvayo ndaza mbana n'aba basaza umusaza arangabira amavuno butaka arangize kumuha ubutaka sinamwituye birangije ndaza ndahubaka nahereka inzu y'amabati 7 njyewe si mushaka mfite umugore nasezeranye nawe wemewe n'amategeko ni ukuvuga ngo njye mfite umugore nasezeranye nawe uyu mutungo ntabwo yigeze awubamo n'umunsi n'umwe aha bakomezaga basaba ko agombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi mu maguru mashya maze bakagira uburenganzira ku mitungo yabo bagiye bishakanira ikintu ngomba gusaba kigomba gukorwa nshaka ko muma mbona uburenganzira bwanjye nk'umugore w'isezerano kandi wabyaye mu rugo kandi ikindi cya kabiri nkurikirana mukabaza iyo myaka yose nahamaze ahantu yari ari kugira ngo mbyare umwana wa mbere n'uwa kabiri we nabona ko ngiye gusezeranira umugabo wanjye karamata yumve ko birangiye kumusubirana ahubwo ahitemo kugira gute kuza kunesha umutwe kuvuga ko kwakira k'umugabo yagiye byaramunaniye byaramunaniye kwakira k'umugabo namutwaye burundu njye ikintu nsaba ndashaka uburenganzira ku mutungo wanjye umusaza gakwa Pierre ariwe uhaye isambu Jean Damascene asobanura icyatumye yimwa ndetse akanamaganira kure ko Wayizigira atigeze agira muri uru rugo mu magambo ye nk'uko yabidutangarije byagenzi umuntu kugira ngo mpamuhe uyu mwana iwabo aturuka ibyumba uyu umwana turabana maze kubana bukeye mbyaza inka iherwamo n'umuziho abaturage barabizi mwana bandangira aho abyaza inka ndagenda ndamubyira inka arayibyaza umuziho wari warayihezemo urimazemo icyumweru awuvanamo koko
mwana ndabiremba ndamukunze pe mwana turabana ngezaho uwo munsi ndagera muha amafaranga 2000 hari byishimo hari kigiye ko numva ntamenya itariki se umwaka no wandusha mu mwaka mwa I'm not sure. Ku murongo wa telefoni tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'akagari ka Kigali mu magambo ye make yadusubije agira ati nge nitwa Mukamunana Jacqueline umunyamabanga nshingabikorwa w'akagari ka Kigali y'abantu baburana umwe arega undi n'undi arega undi batumvikane ubifitemo inyungu arakomeza kuri ubu ku murongo wa telefoni tuvugana n'uyu wayizigira uyu mukecuru w'imyaka 60 y'amavuko yavuze ko adashobora kuba yahara iyi mitungo agiye ashakana na Jean Damascene ngo dore ko banabyaranye abana basaga babiri bakaza kwitaba Imana yewe na ukuri njyewe rero reka mukubwire twabanye imyaka 12 ari umugabo wanjye tubyarana abana babiri abana barapfa abana bapfa bafite imyaka ingahe mukecuru harimo aba uwari ufite imyaka hafi 3 n'uwari ufite umwaka n'igihe none se mukecuru mubana icyo gihe afite imyaka ingahe ari umugabo wawe njyewe se ubwo nduba ari amakuru maremare ubwo ngubwo nimba ari urubanza amasohora ntegereje kuburana nawe nta kibazo ukurikije ibivugwa na Mahoro Rubertine ndetse n'umutware we ukongera ibivugwa n'uyu Jean Pierre rero watanze igisambu ndetse n'ibivugwa n'uyu wayizigira wakibaza koko niba wayizigira yarabanye n'uyu Jean Damascene mu gihe bigaragara ko Jean Damascene yagiye muri uru rugo rwayizigira afite imyaka 16 akaba yaragiye ari umupagasi akaza kuhavarambe gukomeza kugirwa umugabo n'uyu mugore akajya kwishakira ubwe buzima ntawatinya kuvuga ko rero uyu wayizigira akomeje kugenda aburana amahugu Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kigali.